Reka twifurize amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa ko utarayikora ariko kundi ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho uburyo butanu bworoshye wakwifashisha kugira ngo ucike ku ngeso yo kugona. Kugona akenshi biba ku muntu atabizi ariko ahanini bibangamira abo baryamana cyangwa se abo baryamye hafi. Ni ikintu rero kitari cyiza kitanakwiriye gusa benshi kibabaho batakizi batanashyigizemo uruhare. Hano rero twabakusanyirije ibintu ushobora kwibandaho kugira ngo iki kibazo cyo kugona ugicike. Hari aho bijya bitera ikibazo ugasanga nk'umugabo yinubira kuryamana n'umugore we cyangwa ugasanga umwe muri bo arabangamirwa wenda akihangana. Ibi rero iyi nkuru itubere inzira imwe yo gutuma ducika kuyingeso kugira ngo ubuzima bugende neza cyane ko harimo ibyo twakwikosorera ku bushake cyangwa mu bushobozi bwacu bidasaba amafaranga. Ikintu cya mbere wakora rero kugira ngo ucike ku ngeso yo kugona no kugerageza kugabanya ibiro. Uko umuntu agenda agira ibiro byinshi nabyo bibangamira gusinzira kwe. Cyane cyane ibinure biza hafi y'ijosi bikunda kubangamira kwinjira neza kumwuka no gusohoka kwawo. Noneho umuntu yaza kuba aryamye ikaza gutuma agona. Rero zimwe mu nzira zo gutuma umuntu acika ku yingeso wagerageza gukora utwitozo dutuma ibiro byawe bigabanuka. Iyo ni imwe mu nzira zo kubikemura. Ikindi wakora kandi kugira ngo wirinde kugona no kugabanya kunywa inzoga. Kunywa inzoga no kugona ni ibintu bidatandukanye cyane kubera yuko ngo umuntu yanywe inzoga umubiri we uhita umusaba kugona akenshi. Inzoga rero zituma imikaya y'umuntu itabasha kuruhuka neza bityo n'imwe yo ku ijosi cyangwa hahandi zanzira zose umwuka uca musohoka hakaba hataruhutse neza. Iyo mpamvu rero yo kunywa inzoga itera kuba umuntu yajya agona. Ubwo rero umuntu ushaka gucika ku yingeso yatangira gake gake agabanya agacupa byazagenda biza kugona bigashira. Ikindi kandi umuntu agomba kwirinda kugira ngo atazajya agona mu gihe aryamye harimo gucika ku ngeso zimwe na zimwe mbere yo kuryama. Hari ibintu bimwe na bimwe bishobora kugutera kuba wagona nko kurya ibiryo byinshi nijoro cyangwa kuryama nijoro utinze cyane cyangwa wenda kumara ijoro rinini urimo kureba televiziyo. Ikindi kandi no gukora amasaha maremare cyane utaruhuka ahangaha nabyo bikwemerera kuba wagona. Ubwo rero izi ngeso zimwe na zimwe umuntu azicitseho ni imwe mu nzira zo gucika kuri kino kibazo cyo kugona mu gihe aryamye. Ikindi umuntu ashobora kwibandaho kandi mu gihe aryamye kugira ngo ye kujya agona ni ukujya aryamira imbavu, ni ukuvuga kuryama ureba iburyo cyangwa ibumoso, mbese muri rusange ukirinda kuryama ugaramye. Uburyo turyamamo rero nabwo bugira uruhare cyane mu gutuma twagona. Iyo uryamye ugaramye ni ukuvuga ureba hejuru, ururimi rusa nk'urusubira inyuma warangiza rukabangamira kuza gusohoka k'umwuka, ni ukuvuga umwuka uturuka mu muhogo uzamuka ugana mu mazuru. Ururimi rero rubangamira izamuka ry'umwuka bikaba byatuma umuntu ahumekera mu kanwa bikamuviramo kugona abizi cyangwa atabishaka. Ikindi kandi umuntu ashobora kwibandaho kugira ngo acike ku ngeso yo kugona ni ukwisukura mu mazuru. Igihe umuntu asa nk'urwaye ibicurane cyangwa asize inzira z'ubuhumekero zo mu mazuru zose zitari gukora neza nabyo nta kabuza bituma umwuka uca mu kanwa. Imwuka waciye mu kanwa wasinziriye rero nibyo biza gutuma ya majwi asohoka warangiza ukagona. Tubashimira mwebwe dukomeje kubana ku Mvano TV twari turi kubagezaho ibintu wakwitwararika kugira ngo ucike ku ngeso yo kugona cyane ko hari abantu benshi biba byenda gusenyera ingo ugasanga nk'umugore byaramubangamiye cyangwa umugabo biramubangamira cyangwa se ugasanga umuntu arirarana wenda kandi bitagakwiye. Atari ukubera yuko bafite inzu nyinshi ahubwo wenda ari ukubera yuko abangamira bagenzi be mu kuba babasha gusinzira nabo bitewe no kugona. Naha buri wese rero kwita kuri ibi bintu cyane ko bidakomeye cyane cyangwa ngo bigorane akaba yacika ku yingeso. Niba utarakora subscribe kana kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.